tugiye kwizirikanaho ubu dufite ubwoba ntago tuzi ibintu biragenda bite n'ubwa mbere ngiye sinzi ko ntari bukotore rwose mu busanzwe ndakotora ariko mu nsengere nze kurahira neza ndabazi ubu mwese muri ndihano nza gukotora ngo mugatambagiza ariko ndabamenyesha ko nta gukotora guhari wowe biragenda bite va muri telefone ariko oya nabwiraga umuntu washaka kunwerera nwerera ayi ntwerano zabo nazo bakeneye aka kanya komeza je nabwo bamfite bwo kurahira uvuga ureba hari yarari kamera nabwo bafite bwo kurahira nemeye ko mwizirikaho imbere yanyu yafashe igisasu akizirikaho anytime cyamuturikana aka kanya nitwinjira muri sale ukabona abantu benshi ngiye n'ubwa mbere nawe ngiye kurahira imbere y'abantu nawe n'ubwa mbere urumva biraza kugenda bite ndi bukore nukumanika ko nkavuga ibyo bambwiye ibindi nkabikubwira nyuma abaguteza iminsi se ngo uriya mugore ntabwo uzamushobora aka kanya ko wambaye ugiye gusezerana urababwira iki abaneze iminsi igihe ntacyo nababwira ko uyu munsi niwe byishimo sinshaka kujya mu bantu nyine batari bazima akabazo ka nyuma abakwise inshoreke batarakora ubukwe ugiye kunzana mu bintu bya kera byahise guys ndabashimiye uyu munsi muze kubana natwe tugiye mu murenge kandi ubushoreke bwari buhari burashize muramutse mugeze mu murenge mugasanga uyu mugabo aratanzwe afite umugore mwabyitwaramo mute uri ubana Norvège dore ngo ndakwishe rero uri muzima umva oya ibyo byo nibikaye bashyiraho iminsi yo kumanika abantu hari ikintu wamishe mbere yuko tuza gusezerana kubikuta nta kintu wamishe mbere yuko tuza gusezerana shuwa yego shuwa ikintu naguhishe ni kimwe ni ikihe nuko nidusezerana nazi bizakurikiraho nyuma njyewe naridekaraye njye tubanye umwana wowe uracyari ingaragu njye ndidekaraye nanjye impanga n'iziza uzazakira oya ziragashye mu izina rya Yesu izo mpanga turazitambagije ibyo byose ayo makuru yose usanzwe urajyana mu murenge ko wumva nkubwire ibintu byose naraguhisha iri joro ndarambikubwiye ubimbwiye twavuye mu murenge nta kintu byaba bikimaze ngo usubire gusubira gusinyuza gatanya noneho mwandika muri comment igihe muduhaye tumara gusezeranya nimba ari amezi 2 cyangwa 3 cyangwa umwaka nabonye kuri TikTok abavugaga abanaga bandika ngo nanga umugabo wa Vestine ubana gati byandika sigaye yandika ubukwe bwa Miki buzaba ubukwe bwa Miki ntibuzaba amazina wari warayafashe uri abandika ndafashe izina so rero ikintu twababwira mutube hafi ibintu bize kugenda neza abantu mwavuze ngo ubukwe bwanjye buzapfa ndashaka kubamenyesha ko amasengesho mama uko ndi mu kirori na mama wanjye ni kari mu kindi barabigeze mu murenge harya ubwo bishaka gupfira mu nzira okay reka tubanze dusinye reka tuye gusinya guys turabwira nyuma muze kubana natwe gahunda niyo ngiyo bye njye Ajyaneza Pacifique maze kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe n'agahato ko wowe njye Ajyaneza Pacifique maze kumva icyo amategeko ategeka abashingiranywe nemeye n'agahato ko wowe Mukobwajana Asifiwe umbere umugore tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. yewe Mukobwajana Asifiwe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe nemeye n'agahato ko wowe Agiraneza Pacifique umbere umugabo tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. umva tuje kubabwira iki ko twanze kugenda nta kintu tubabwiye ariko umurenge wari mwiza twagize ubwoba butari bwinshi wiyumvaga gute ni ibibazo kwatitiraga nakurebaga ngiye ikintu kinangaje cyari cyose nuko ngitifu nyuma ambwiye ngo congratulations bayi mugabo nago ari umugabo ze gute amategeko atabizi Repubulika itabizi so byari byiza twishimye abakunzi ba Miki ni kuri kw'Imana ubu nta bintu byinshi njye ntago nzi kwibaza
ariko ikintu cya mbere tubabwiye nuko dushima Imana ko ibintu bigenze neza. Abagiye hazamo imbogamizi nyinshi ku mpande, ku bintu nyine bigiye bitandukanye, ariko finally mbaye umugore dukomezanya no mu bundi aryo bwasigaye bundi bukwe bwa no mu bundi bukwe bwa kabisa byara. Turatumira abantu vuba ngaha. Turatumira abantu invitation zo kare weekend ariko. Muri weekend nibwo invitation tuzazibaha tubamenyesha undi munsi. Kwanze kugenda nyine tutamenyesha bimeze gute, mwabibonye kuntu ndahira nta gutegwa. Nta gutegwa, so turashimira abantu bose bagiye batuba hafi. Buri umwe wese agira icyo yitangamo, pari wawe, marene wanjye, papi we rwose tugiye kumuvuga ntabwo twabona ikintu tuvuga. Usomesha kwa kana musaza. Apfuye. Papi mani nyine ari mu bantu batwanya. Uyu munsi wa mbere ngize ubwoba, nawe munsi wa mbere ngire ibibazo bikomeye cyane mu buzima. Oya si ngombwa ko no munsi nabo kandi nishimiye bwa mbere. Urumva ko ari ibintu birenze. Ibintu byahuriyemo kuno. Byahuriye majerwa. Ibyo ni ibintu rero birenze. So turashimira aba design bacu. Umuntu wanyambitse munde bamwita munde harya agira kuri Instagram amona muri fashion muri nambane Peter Style nabo ngaho tuba twafatanije kugira ngo ibintu byirukane. Babwira nimero z'umuntu wanyambitse kanzu. Iyi kanzu kuko yavugishije abantu benshi. Uwo musore n'umusore kwiteza imbere mu mugane azi murenye ni kanzu yanyambitse. Tekereza ikanzu azanyambika mu bukwe. Mbabwira nimero z'umuntu wandodeye ikanzu mugende mwako umukobwa utazambi no kanzu ntazajye mu murenge. So ni 0782673519 672 iyi kanzu murabona kuntu imbere imva wa muntu we ndi umusirimu. Abantu bagane muri abita muri no fashion then bagende abahikote bahita bajya naho bita muri nambari Peter Style 827 ubundi tubambike neza cyane nganda siyo byose. Oya none se n'abantu ubwiza mfite ndabukesha keza 8256787 abakire bacu tufatanye kamajano oya na ukamsezera abantu ngenda shonje urashonje se nambwa kandi mbira kamera nyine kwa timbira kamera ariko ntabwo bikora ko mize nabi pe rega abanyarwanda baratuzi bazi n'ibifu byacu. So rero ikintu twababwira nta bintu birebire tubabwira muzabona part 2 y'ahantu twiyakiriye. Icyo twashaka gukora ni ukubabwira ko twishimye tumeze neza. Ikindi kiganiro muzakibona kwa dadi wacu, ubwo nimba muzi dadi wacu ejo muzakibona. So none se aze ko muturehani mutubwira ibintu tuvuga. Reka tujye mwabuze ikintu mutubwira mwaturebye gusa azire nuraseka iki turasa neza Imana yabigiyemo. Abantu rwose mwari muzi ko ntazaba umugore ndabamenyesha ko mbaye umugore. Ndamenyesha ko mbaye umugore. Yabantu bwuti ndarongowe. Ubwo rero abantu rwose mwavuze ko butazatana undi buzataha sibyo ra? Kandi bwarangiye se uzatakanga. Abavuga ngo ni pranka sha ubu ngiye nago nzi kwibaza. Reka nkubwire. Reka nkubaze. Twana twakuriye tukabaganiza nyuma sibyo bifatika. Yego. Murakoze rero byari ibyo.